Bakame ngo barebajije ngo mbese ngo niki cyakwigishije kubara ngo n'iriya shisho rya bihehe. Nyuma n'iki mwabonaga n'iki mwanengaga kuri icyo gihango cy'abanyarwanda kugira ngo muhagurukane iyo mission nka PDP Imanzi? Urakoze cyane. Icyo twanengaga muri icyo gihango cy'abanyarwanda ni ukubakira ku buryarya, aho wasangaga leta iriho ibwira abaturage ibyo yifuza gushyira mu murongo wabyo, ariko ndetse bakanzura bavuga yuko mubashora muri politike ijyanye y'inyungu yo gushaka inyungu, ariko ugasanga abarwanashyaka babaye nk'aho muri kubacuruza no kubasheta, bo bakahura n'ibibazo n'imbogamizi zikomeye mu bw'umwigaramiye. Gira ikintu bivugaho nka perezida w'ishyaka. Urakoze. Ugasanga abantu barasabwa ukugira ubumwe n'ubwiyunge, ariko ugasanga hari bamwe bafite ibyo bemerewe abandi batabyemerewe. Muri dufite abanyarwanda benshi babasha guhagarara bakanenga ibitameze neza batitaye ku ngaruka bashobora guhura nazo. Gusa mu byo twabonye ku mikorere ya FPR, iyo wamaze kugaragara cyane uri hariya, wowe basa nabo bakwihorera, ahubwo bakagenda bagukuraho amashami ku buryo uzasigara uhagaze wenyine. Bakunzi ba channel yacu Umurabyo TV, twongeye kubasuhuza aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Turongera kubingingira kudukora like, kudukora share, kudukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bageraho muri abambere. Turabasuje rero aho muherereye hose, turi kumwe namwe. Uyu mwaka twabwiye ko nta rongo, turi kubasesengurira ibiganiro kuri politike y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Uyu munsi dufite umutumirwa ni Kayumba Jean Marie Vianney, ni vice president w'ishyaka PDP Imanzi. Ni ishyaka ryari rimaze igihe kinini rikorera hano ku butaka bw'u Rwanda ndetse no mu mpande enye z'isi. Ni ishyaka ryashinzwe na Deo Mushayidi, ubu ari muri gereza ya Mageragere, akaba nyine akatiye igifungo cya burundu. Iryo shyaka rero ryari rimaze igihe rimaze kumenyekana, ari buze gusobanura imigabo n'imigambi bari bafite, ariko uyu munsi nyine twabonye ibaruwa batangaje ko ishyaka risheshwe gukorera ahantu hose ryakoreraga, turarishesha imirimo yaryo ya politike. Turagira ngo rero tumusabe Kayumba Jean Marie Vianney aze kudusobanurira ni itangazo ryasinyweho na secrétaire général w'ishyaka Munyampeta Jean Damascene uri mu gihugu cy'Ububiligi, ndetse na vice president Kayumba Jean Marie Vianney, akaba n'umuvugizi wa PDP Imanzi hano nyine ari hano mu Rwanda we. Tukaba rero tugira ngo noneho twinjize mu kiganiro neza, adusobanurire amavura amavuko y'iryo shyaka, imigabo n'imigambi bari bafite se igezweho, atubwire n'impamvu basheshe iyo imirimo ya politike y'iryo shyaka, noneho aza kutubwira n'ikigiye gukurikiraho. Reka tumwakire. Kayumba Jean Marie Vianney, turakwakiriye. Murakoze cyane Umurabyo TV. Turatangira usuhuza abadukurikiye. Turabasuje Banyarwanda, Abanyarwandakazi n'abandi bose bakurikira Umurabyo TV. By'umwihariko dusuje abakunzi, abarwanashyaka n'impirimbanyi za demokarasi. Nk'uko umuyobozi w'Umurabyo TV amaze kwivuga, nitwa Kayumba Jean Marie Vianney, nkaba ndi vice president wa PDP Imanzi. Ku byo yaravuzeho, twatangiye muri 2008, dutangira dufite intego zari zishamikiye ku byo twabonaga ubutegetsi bwariho bwakoraga, ariko tubona bitameze neza, ariko bidashaka ko nta byakozwe byiza. Ibyakozwe byiza rero twarabishimye, ibitaragenda neza bari byo tunenga. Muri byo twavuga nk'umwe n'ubwiyunge, gahunda yo guca ubuhunzi, ubwisanzure mu Banyarwanda, ukuri ku mateka y'Abanyarwanda, no gukuraho urwikekwe akaba mu gusasa inzobe ku Banyarwanda, ndetse hakavanwaho n'uburyo bwari busanzwe bumenyerewe butari bwiza bw'uko ubutegetsi buhinduranywa ari uko amaraso amenetse, ahubwo hakajyaho inzira y'ibiganiro kugira ngo ibitameze neza bikosoke, ariko mu nzira y'amahoro. Urebye niyo ntego nyamukuru twari dufite, aho twakanguriraga Abanyarwanda bose guharanira kuvuga ukuri no mu gihe bigoye, kugeza ubwo Abanyarwanda bitinda bakisanzura bakabasha kuvuga ukuri kwabo, ndetse kugeza ubwo ku ndunduro bigeraho Abanyarwanda abari mu butegetsi n'abataburimo bose babusangira, kandi ku buryo bumvikana hagira undi ikibazo.
murakoze mbwira rero intego nyamukuru ni uvuga ngo mission mwari mufite yagaragaraga mu nyito y'ishyaka ryanyu. Ishyaka baryitaga mu magambo avunaguye mu Kinyarwanda PDP Imanzi. Ishyaka ryacu ni ishyaka riharanira igihango cy'abanyarwanda. Duhereye aho rero ni ishyaka riharanira igihango cy'abanyarwanda. Ni abanyarwanda kugira ngo nyine bagirane igihango hari uko byari bimeze. Nyuma n'iki mwabonaga n'iki mwanengaga kuri icyo gihango cy'abanyarwanda kugira ngo muhagurukane iyo mission nka PDP Imanzi? Urakoze cyane. Icyo twanengaga muri icyo gihango cy'abanyarwanda ni ukubakira ku buryarya, aho wasangaga leta iriho ibwira abaturage ibyo yifuza gushyira mu murongo wabyo, ariko abaturage bateka kubimira bunguri. Aha twavuga nk'umwe n'ubwiyunge, ugasanga abantu barasabwa ukugira ubumwe n'ubwiyunge, ariko ugasanga hari bamwe bafite ibyo bemerewe abandi batabyemerewe. Ukibaza ngo abantu baziyunga bate niba hari ufite ibyo yemerewe undi atabyemerewe, bari mu gihugu kimwe wangize uti mwiyunge? Umva ibyo ni bidashoboka. Ariko ntabwo uri gusobanura neza ngo tubamore no mu Nyarwanda utari umunyarwanda w'Ikinyarwanda. Ibyo byose aho bari hose baracyana kivuga. Urashaka kuvuga ngo hari ibyo bamwe babaga bemerewe abandi babyemerewe, ni ntabyemererwe, ni ugutunga mu mvugo nibyo bavuga bate umwaka wemerewe kuvuga undi atemerewe kubivuga. Gerageza gusobanura cyangwa gutanga urugero gato kugira ngo abantu bumve. Dufashe urugero rwa bugufi rw'ikintu usanga abantu benshi batinya kuvugaho, nko kuri jenoside yakorewe Abatutsi. Wasangaga Abahutu basabwa kwiyunga n'Abatutsi, ariko Umututsi akaba yemerewe ko yavuga ko Abahutu bamwiciye, ariko Umuhutu akaba atemerewe kuvuga ati ariko Abatutsi byagenze. Kuvuga Umututsi bikaba icyaha, ariko kuvuga Umuhutu ugasanga ari nta kibazo kirimo. Kuko hari naho bigaragara wavuze ngo bubakiye icyo mwarwanyaga ni politiki bakiye ku buryarya. Kuko yivuze ko nta moko ariho, ariko nyuma ukavuga ngo jenoside yakorewe Abatutsi, ubwo ni ukuvuga ngo ubushyize abantu icyo twakwita ambiguïté mu Gifaransa, yego ni mu rujijo, kubashyira mu rujijo. Ibyo rero ni ibyo mwahagurukanye mission kugira ngo mugire icyo mubivugaho. Mwageze ku kirero mu myaka mwari mumaze mukora, uvuze ko mwatanye 2008. Ni iki n'uwo musaruro mwabonye, byagenze bite? Murakoze cyane. Nubwo tutavuga ko twari tugeze twushije ikivi cyangwa tugera aho twifuza, ariko hari aho twari tugeze. Ndibuka nko mu gihe twatangizaga ishyaka muri 2008, byonyine kubona umuntu uhagarara ku maguru abiri akaba yavuga ibyo anenga leta byasaga n'ibidashoboka. Ku buryo duhagurukana uwo mugambi abantu bose bumvise ko twaciye nk'amabere. Ariko kuri uyu munsi iyo mbuto tubona twarayibibye kandi irakura. Umunsi dufite abanyarwanda benshi babasha guhagarara bakanenga ibitameze neza batitaye ku ngaruka bashobora guhura nazo, ariko nibura bagahagarara mu kuri bagaya ku maguru abiri bakavuga. Ibyo tubona ari imwe mu mbuto PDP yateye kandi zirimo zigenda zikora. Ariko tugaruke neza inyuma, uribuka yuko abanyapolitiki batandukanye harimo na Deo Mushayidi ndetse n'abandi n'izindi mpirimbanyi za demokarasi abo twita activiste bagerageje kuzamuka batanga ibitekerezo bitandukanye n'iby'abandi bashingiye ku moko niko twavuga. Uzi ko bose bagiye babashyira mu magereza. Ubwo twavuga ko izo arizo mbuto zaba zarabonetse muri ya politiki yanyu mwamahagurukanye. Izo simbuto ushaka utabyumvise neza, ahubwo ni zimwe mu nzitizi twagiye duhura nazo. Imbuto nimaze kuzivuga z'uko uyu munsi hari abanyarwanda benshi babasha guhagarara ku maguru abiri bakaba banenga leta ibitagenda neza. Izo ni ariko hari imbogamizi twahuye nazo n'inzitizi. Hari iryo fungwa, abo nabazwi, hari abandi bagiye bafungwa uko umwese ushira, abandi bagenda bahura n'ibindi bibazo bitandukanye bagenda bakorerwa kubera kuba mu ishyaka. Izo ni inzitizi twagiye duhura nazo, ariko umusaruro umwe n'uwo nguwo. Ikindi twavuga, twakomeje kugenda tuvuga ku kuntu bitumvikana ukuntu umuntu afashwa kuko yacitse ku icumu rya jenoside agafashwa imyaka 10, 15, 20, 27. Tuvuga ko uwo muntu wafashwa iyo myaka yose, wowe umufashe nawe ubwo waba ufite ikibazo ko nta bufasha bwanyabwo waba umuha, kuko burya nta mubyeyi udacutsa.
niba utanga ubufasha bw'igihe cyose imyaka 10 20 25 byonyine nuko ngo ufasha ntacyo umufashisha uduhenda abana ibyo twakunze kubivuga uyu munsi rero aho hagiriyeho iriya minisiteri y'ubumwe dutegereje kureba umusaruro wayo nibura twabonye ko mu mirongo migari bashyizeho n'icyo cyatekerejweho tukabona uko biri kose kuko niko kamaro ka politiki niyo ngo politiki ntabwo ari yo guterana amagambo no gutukana ahubwo politiki nziza nizana impinduka ariko zinyuze mu mahoro niyo politiki nziza ibyo rero nabyo tubona ari umusaruro PDP twakwishimira ko nibura icyo nacyo cyagezweho nyuma y'igihe kirekire tugiharanira ikindi twakunda kuvuga ku kuntu niba koko jenoside yarabaye ikorerwa abatutsi ikintu kibabaje cyane ariko niba yarabaye abantu bagombye kugira igihe koko cyo komorwa ibikomere n'ibikomere cya jenoside ari igikomere kidakira vuba gishaka kutazigera gikira ariko niba cyenda cyoroha ariko byibura igihe kikagira runaka ku buryo abantu bahuzwa muri sosiyete hamwe n'abandi nabo bakavanwa muri bwa bwigunge kuko niba igihe cyose wari uvuga ngo ushyize umupaka ngaha ahantu bacitse ku icumu rya jenoside mu by'ukuri iyo umaze kuvuga ngo barabacitse ku icumu rya jenoside cya gice gisigaye ubwo ni uko itaracitse ku icumu kuko itaracitse ku icumu rero ni uko biri kose hari ukuntu wenda nticyaribwaga na jenoside cyangwa se n'icyo cyavuye kuri abantu bakoze jenoside mu buryo bwiza rero mu gitwaranaga kugira ngo abanyarwanda ko tugirane igihango cya nyacyo nicyo cyarimo cyo kugira ngo tuvanemo izo nkuta zose zitandukanye izo nkuta zitandukanye ahubwo twubake igihango cya nyacyo tutirengagije amateka yacu twicare nk'abanyarwanda dusasa inzobe ku mateka yaturanze ibi twasanzemo bidufashe kwiyubaka tubyirinda ibyiza twakuyemo nabyo bidufashe kwiyubaka tubyifashisha yego mubyigiraho urakoze noneho rero tugiye kwinjira none mu mikorere ishyaka tugiye kuryakoze kuva muri 2008 mwari mufite kugeza mwari mumaze kugera ku bayoboke bangahe murakoze cyane abayoboke bo rwose twari tubafite umubare mwinshi cyakora urihangana nk'umunyepolitiki ntabwo watangaza ingabo keretse umubare w'ingabo ndetse ari ngombwa cyane ariko twari tubafite benshi kandi beza banashoboye ni ukuvuga mu Rwanda mwari muhagarariwe kuva kuri uyu rwego kugeza kuri uyu rwego mu Rwanda twari duhagarariwe kugeza ku rwego rw'umurenge kugeza ku rwego rw'umurenge noneho rero ubwo uraza no kutubwira ibanga mwakoresheje kugira ngo abayoboke banyu ntabwo twigeze twumva hari menace bahura nazo no kuvuga guhohoterwa kufungwa kwicwa kubirirwa irengero nta bayoboke ba PDP twagiye dukunda kumva imibare minini uraza kutubwira ngo agiye ukoresha kuko andi mashyaka aho tugenda tubibona ko hari amashyaka menshi agenda abura abantu bafungwa bapfa birirwa irengero uraza kutubwira ibanga wagiye ukoresha wowe n'abayoboke bawe kugira ngo mubashe guhangana kuva mu mwaka wa 2008 kugeza muri uyu mwaka wa 2021 ngira ngo tujye dusubizaho tugahita dukomeza urakoze cyane aho ngaho icyo akora kuko buryo buri wese agira ibanga ry'akazi ariko ndavuga ibidafite icyo bitwaye mu buryo bumwe twakoresheje harimo ubwitange no kugira ibanga muri ubwo bwitange se uti byagenze bite buriya gukorera politiki muri gihugu cyacu cy'u Rwanda politiki ya opposition bisaba ubuhanga n'amayeri menshi bimwe muri byo nuko ugaragaye wese ugaragaye cyane ko ibintu abirimo atazanga guhura na menace ubwo rero muri ibyo uretse umubare ngombwa w'abantu nyine badafite andi bahungira abo nibo bagaragaraga umunsi ku munsi mu bikorwa bya PDP ariko babandi bakora ibikorwa bitari ngombwa cyane ko bibe exposa abo twakoraga ku buryo bakorera aho ngaho none ibikorwa bakoze bakabizaho bigomba gushyikirizwa ariko mu ibanga rikomeye ibyo rero byatewe cyane burya Bakame ngo barebaje ngo mbese ngo niki cyakwigishije kubara ngo n'iriya shisho rya bihehe tumaze kubona ibibazo bagenzi bacu bagiye bahura nabyo ibyo nibi byaduteje gufata izo ngamba wabivuze neza ko atari benshi bagiye bahura na menace ariko suko badahari nawe nyine abo bashaka kumenya bo bahuye n'izo menace
ubwo rero abahuye nazo wenda zoroheje utaruzi ubwo bari iyo ngiyo. Ibyo ngibyo byadufashe nibura kugira ngo tubashe kugera aho twari tugeze kandi atavutse ibibazo bikomeye cyane. Ubona rero gukubaza abanyarwanda benshi bamwe na bamwe amaze isi baza atari ko kuki ukuriye ishyaka ari gushyiraho porogaramu politike abarwanashyaka bagenderaho, ariko wajya kubona ukabona abarwanashyaka barabatoraguye, bamwe batavuganye rumwe n'ubutegetsi buri mu Rwanda, barabatoraguye wa wundi ubaheda inzu uri hejuru ku ruhembe rw'umuheto ari umuyobozi ari we perezida w'ishyaka, sibyo? Ugasanga araho yemye rwose nta n'ingaruka bimugizeho, ndetse bakanzura bavuga yuko mubashora muri politike yanyu y'inyungu yo gushaka inyungu, ariko ugasanga abarwanashyaka babaye nk'aho muri kubacuruza no kubasheta, bo bakahura n'ibibazo n'imbogamizi zikomeye mu bw'umwigaramiye. Gira ikintu bivugaho nka perezida w'ishyaka. Urakoze. Wenda ukuntu kuri kwa nk'umunyamakuru, ariko siko kuri kwa nyako. Gusa mu byo twabonye ku mikorere ya FPR, iyo wamaze kugaragara cyane uri hariya, wowe basa nabo bakwihorera, ahubwo bakagenda bagukuraho amashami ku buryo uzasigara uhagaze wenyine. Iyo utagize rero za ngamba zikomeye zo kurinda ya mashami, ubwo nyiragenda agenda gake ku buryo ushobora no kubona uhagaze wenyine. Ariko suko sintekereza ko uwo munyepolitiki ariho, nubwo ariko nkusureho na gato waruvuze ngo umuyobozi w'umutwe wa politiki n'ushyiraho imirongo migari, ntabwo ari byo. Imirongo migari itegurwa na biro politiki ariko ikemezwa n'inteko rusange. None iyo hatabaye nk'ibikorwa by'ishyaka abarwanashyaka bakabigiramo uruhare, ariko ugasanga ababigizemo uruhare bose barabatwaye, ugasanga ukuriye iryo shyaka we nta kintu abajijwe, araho rwose yibere gutyo mu ntebe y'icyubahiro. Ari naho abanyarwanda bagira amakenga bakavuga ati abantu twiruka inyuma baradushora baradushuka, ugasanga niyo mpamvu batakitabira aya mashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi mu gihugu cy'u Rwanda. Murakoze. Icyenda cyaba ikibazo cy'ishyaka kurindi, cyane ko twebwe muri PDP kimwe ntabwo twize tukigira. Twebwe abarwanashyaka bacu icyo kibazo aho bari baranyumva, wagira rwose waba yigiwe n'icyo kibazo mu burenganzira bwo gutanga comment ku Murabyo TV, akavuga ati rwose ibibazo natwe twe tubifite, ariko twebwe ibyo bibazo tuzi ko nta bihari, kuko nakubwiye ko twakoresheje ubwo buryo bwose. kandi twebwe nk'uko wavugaga ngo tugenda tukajya hejuru hariya, ubundi abarwanashyaka bacu bakabatoragura, ntabwo ariko bimeze, kuko twebwe ni ukuvuga ngo muri PDP dusangira gupfa no gukira. Tubwiye ko muri PDP musangira gupfa no gukira, ariko noneho tugiye kureba noneho PDP tweretse ko mwakoze kuva 2008, mufite intego mwari mwihaye. Ese urabona mu imirimo ya politike murayisheshe, mwari mugeze nko ku kigero cya kangahe kwijana niba ujanishije ugereranye, kugira ngo musohoze imigabo n'imigambi mwari mufite, mwari mwihaye mu ishyaka ryanyu? Nakoze cyane buriya muri politike, kuko aba ari igikorwa kirambye. Ntabwo wategura ngo utegure ibikorwa by'igihe cyose ishyaka rizamara, cyane ko ishyaka rimara igihe kirendetermine. Wavuga ko risa naho rihoraho, ariko nko mu bikorwa twari twaragennye kugeza muri 2025 twari tugeze nko kuri 60%. Ubu noneho rero ndibuka yuko PDP manzi ari ishyaka ryari rigeze kwinjira mu cyo bita P5. Watubwira mwaje kuvanwamo n'iki kugiye cyageze mukitandukanya naryo na P5 uyu munsi, ndetse nabwo mukamuvuga ko mwasheshe imirimo y'ibikorwa byanyu ya politike mwakoreraga ku isi yose. Tubwira icyabavanye muri P5 duhite no twinjira nuko cyatumye musesa imirimo y'ishyaka. Mwakoze cyane. Kugeza ubu turacyashimira abagenzi bacu bagikomeje P5, ariko icyatuvanyemo ni ibikorwa bimwe twabonaga bitagenda neza, bidahuza n'intego zacu, kuko kuba twari mu ihuriro ntabwo byakuragaho intego n'imigabo n'imigambi twihaye. Bimwe muri byo harimo nko kuba kuri P5 hari icyo wavuze cy'abarwanashyaka b'amashyaka bagendaga bahura n'ingorane zitandukanye. Nko mu byo bimwe mu byatumye tuba muri P5, twaganiriye na bagenzi bacu mu nama, tubasaba ko habamo kugerageza kurengera
abarwanashyaka kuko nyine amashyaka akora ku rwego mpuzamahanga ariko akagira ibiro akagira icyicaro gikuru hano mu gihugu. Ubwo rero bimwe mu byo tutumvikanyeho wasangaga hari imitwe ya politiki yo ifite icyicaro hanze. Twebwe ntabwo twemera ko wajya kurengera umuntu utamureba. Niba ugiye kurengera umunyarwanda bahamwe nawe, niba ari ukuburana mu burarane, niba ari imbeho muyisangire, nibwo uzanamenya ko kuko akeneye gutabarwa. Noneho wicaye muri Amerika urimo urarengera umunyarwanda, ibimubayeho wicyura ko uravuze ko ari wibereye iyo ngiyo. Ibintu twabyemeraga kimwe n'icyo ngicyo uko twasabaga ko imitwe ya politiki yose iri muri P5 igira icyicaro mu Rwanda kugira ngo tubanze dusangire ubunararibonye mu gihugu. Ibyo rero hari bamwe nyine batabyumvaga neza. Ikindi cya kabiri cyabiteye ni mwumvise igihe bigeze kuvuga ngo P5 yagabye ibitero. Ibyo bitero ntabyo twari tuzi, nubwo twebwe ku bwacu twemeza ko nta n'ibyari bihari. Kuko urumva twari muri P5 ibyo bitero bikabaho, urumva nutama twagombaga kubimenya. Niba tutarabimenye nuko bitabaye. Noneho tugasaba abagenzi bacu kugira ngo dufatanye kugira ngo icyo kintu cy'igihu leta FPR yitwaza kugira ngo igende ikandagira abaturage ivuga ngo P5 yakoze ibi tubitomore, ugasanga abagenzi bacu ntabwo babyumva. Bamwe urasanga nyine kuko batari kuri tere mu gihugu ngo babone ingaruka zirimo, baragenda bifata gake gake. Ariko hari ibitero byari byagabwe mu Birunga mu ntara y'Amajyaruguru bavuga yuko ari ibitero bya P5. Murakoze cyane. None kandi tunibutsa abadukurikiye ko P5 ari ihuriro ry'amashyaka 5 harimo PDP Imanzi bigitangira, FD Inkingi icyo gihe ari kuri na Madame Ingabire Victoire Muhoza, hanyuma hari na PS Imbera kuri igice cya Mitene Ntagana Bernard, hakaba harimo RNC irindi rya gatanu ubwo bandusha kurimenya RD Rwanda nziza yari yatwagira mu Faustin nayo y'amashyaka 5 yibumbiye muri P5, ariko iyo P5 ikaza kuba ifite imitwe ya gisirikare yitwaje intwaro, imitwe yitwara gisirikare niko bavuga. Akaba ari nayo mpamvu bamwe bagiye bava bivana muri P5. Uribuka ko na Victoire yavuye muri FDU kuko FDU yari itanye kuregwa ibyo bikorwa, ariko we yishingira Darifa Umurinzi kugira ngo yitandukanye na FDU iri kubarirwa muri P5. Ariko ntabwo nubwo watweretse impamvu yatumye muva muri P5 ariko mwari mwayigiyemo, ariko mu by'ukuri sobanura neza utariciye ku ruhande nta buryarya, usobanure neza impamvu PDP Imanzi yivanye muri P5 igitaraganya. Ariko ntabwo ari igitaraganya, ntabwo ari igitaraganya, ni ibintu byateguwe. Muri byo nicyo waruvuzeho kivuga ngo abenshi bahungaga ibyo bitero ngo byateye hari ibitero byagabwe, ariko uruvuze nacyo ngikosoreho keretse niba ari kuri ubu. Ariko twebwe tujya muri P5 twari tugamije gushaka ibiganiro binyuze mu nzira y'amahoro. Nta mutwe twagiraga rero, keretse niba ari kuri ubu ko sinyibamo ntabyo nzi, ariko mu gihe cyacu iyo mitwe ntayari ihari. Mu gihe leta yavugaga ko abateye ari aba P5, leta yarabivugaga. Nafashe ibiganiro byinshi mbihakana mvuga ko izo ngabo za P5 zihari, nk'umuntu ngaho ndi muhagare P5 mu gihugu ntabura kuzimenya, ndetse ntabura no kuzikora coordination. Kuko ntabwo zaba ari ingabo ziri mu gihugu mu by'ukuri ndi muri P5 ubu ndi muragaba bazo ngo ntazizi nanazisura nanamenya ibikorwa byazo. Ubwo noneho icya P5 nacyo kirasobanutse. Tugere no kwinjira mu gusesa ibikorwa by'imirimo y'ishyaka PDP Imanzi byakorerwaga ku isi yose ndetse no mu Rwanda. Niho ugiye kutwinjiza noneho uturamburire utubwire impamvu nyamukuru yawe bateye, ndahita nkubaza nyuma urangije kudusobanurira. Urakoze cyane. Mu by'ukuri burya nakubwiye ko twari dufite intego twari turi gukora ubu ngubu kugera muri 2025, kandi urumva dukimiraniye mu nzira, ntabwo tugeze nibura aho twifuzaga kugera. Kimwe n'indi mirimo yose burya mu bikorwa ugenda ukora ama evaluation. Ubwo rero muri ino minsi twaricaye dukora evaluation y'ibikorwa
uranyihanganira dupeza repore le compte turitegeza dusanga uburyo turi gukoreramo kugeza uyu munsi atari uburyo bufatika butanga icyizere ku banyarwanda ukurikije uburemere bw'ibibazo bafite n'umuzigo bikoreye n'igihe bifuza kuwuturwa. niyo mpamvu rero yatumye twitegereza dusanga nubwo nk'abagize PDP Imanzi, ndavuga PDP Imanzi ntabwo ari ikintu giteretse hariya, ni ishyaka rigizwe n'abarwanashyaka, baracyafite ibitekerezo, baracyafite ubushake bwo guharanira ibyo biyemeje, ariko kuba bari aho ngaho yitwa PDP Imanzi, icya mbere burya umutwe umwe wifasha gusara ntabwo wifasha gutekereza. Buriya muri politiki zose n'ahandi hose no mu mateka y'isi nta muntu ukora politiki ari umwe. N'ishyaka ubwaryo ntabwo ishyaka rimwe ryabasha kugera ku ntsinzi ritifashishije ayandi cyangwa se izindi leta. Ubwo rero nibyo twarebye dusanga bagenzi bacu twagafatanije umurongo barimo ugoye kugira ngo tube twagera ku ntego, kandi no gukora twenyine nabwo ugasanga intego twazageraho bitinze cyane, abo twakaramiye baramaze kurangira. Niyo mpamvu twafashe ingamba turavuga tuti reka PDP Imanzi, kuko za nzira ya mirongo twihaye kuyigeraho tubona bifashe igihe kirekire, ahubwo reka duhagarike PDP Imanzi, ahubwo dutekereze nk'abanyarwanda uburyo bwiza bw'amahoro bundi bwafasha abanyarwanda mu nzira nziza y'amahoro kandi bugatanga igisubizo mu buryo bwihuse. Ubwo rero imirimo murayisheshe, hanyuma hagiye gukurikiraho iki? Mugiye gushinga irindi shyaka nk'uko Ingabire Victoire yavuye muri FDU akishingira Darifa umurinzi, akaba yigiriye ku ruhande kugira ngo yitandukanye n'ibikorwa nyine bya FDU inkingi, kuko aritangiye kuregwa ibikorwa ikorana na P5. Namwe mufite target yo gushinga irindi shyaka ku ruhande, mugiye kuvugurura izina, mugiye kubaho politike muyivuyemo burundu, ni iki kigiye gukurikiraho? Murakoze. Uretse ko nyine uri umunyamakuru ariko nari maze kugisubiza, nicyo nari maze kuvuga ko ubu tugiye gutekereza indi nzira nziza iboneye y'amahoro yafasha abanyarwanda mu buryo bwiza bw'amahoro kandi bwihuse, ku buryo ibyo PDP yaharaniraga n'ubundi byagerwaho, kabone nubwo PDP yo izabitagira. Ariko hari uburyo bubiri bwo gukora, utanga ibitekerezo. Hari uburyo bwo gukorera mu ishyaka, hari n'uburyo bwo gukorera ukaba nk'umwactiviste umuharaniza uburenganzira bwa muntu. Hari abactiviste bakora ku ruhande bagakorera no ku giti cyabo. Ntabwo uri kuduha neza ishusho y'icyo mwe mugiye gukora. Mugiye gukora politike yihariye mwitaruye, mugiye gukorera mu ishyaka byo mwaranje kutwereka ko nyine byahagaze, ishyaka ryo mwarisheje. Ariko niba hari n'ubundi buryo mugiye gukoreramo, wakagombye kubuvugaho ugatoya, wenda ntubwinjiremo cyane, ariko ukatanga umurongo. Icyo nakivuze, ntabwo dukoze imitation cyangwa perimitation, twebwe dushesha ishyaka. Navuze ko tugiye gutekereza kuyineza, nazo yankubwire ariko tugiye gutekerezaho, nitumara kubitekerezaho tuzakubwira. Ni ukuvuga ngo bari bibumbiye n'ubundi mu ishyaka, nimwe mugiye kwicara sinonde mu bitekerereza hamwe. Yego. N'abandi banyarwanda, kuko twe dufite n'abatari mu ishyaka ariko badushyigikiye. Ariko noneho tusa naho noneho turi hafi no kugana ku musozo w'ikiganiro, turagira ngo twongere twibutse nyine abadukurikiye ko PDP Imanzi yashinzwe na Deo Mushayidi. Deo Mushayidi bakaba ari muri gereza, akatiwe igifungo cya burundu muri gereza y'Amageragere niho abarizwa. Turagira ngo rero twongere tukubaze neza igihe wari umaze uri umuvugizi w'iri shyaka ndetse uri vice perezida waryo mu Rwanda, niki kintu
watubwiye ko mushinga ishyaka mufite ibyo mwanengaga ishyaka riri ku butegetsi FPR Inkotanyi, hari ibyo mwifuzaga kugeraho wabisobanuye bihagije, ariko niki kintu cya mu rugamba wari urimo n'abarwanashyaka bawe, urugamba rwa PDP wari ubereye umuvugizi, niki kintu cyaba cyarabagoye cyane waba warahuriye nacyo niba yakazi navuga, ni iki kintu cyakugoye cyane wahanganye nacyo ndetse igihe kikagera ukabona n'imbaraga zirabuze, hanyuma uze kutubwira ikindi kintu cyaba cyaragushimishije mu mikorere y'ishyaka PDP Manzi utazigera wibagirwa mu buzima bwawe. Murakoze cyane. Icyambabaje cyane kuruta ibindi ni ubuzima bwa Mushayidi, aho usanga buri gihe naho afungiye adafotora n'izindi mfungwa zose, ugasanga we buri gihe ahora kuri menase z'urudaca. N'ubu nkora iki kiganiro ndabizi ingaruka ziraza kumugeraho kandi ninjye Kayumba dukoranye ikiganiro, ariko ubu Mushayidi mu kanya agiye kujya ku kiboko ngo Mushayidi ngo bivuga ngo ukuntu ngo asheshe ishyaka, kandi Mushayidi ari hare nubwo nyine mu gusesa ishyaka birumvikana ko nawe nka perezida, ariko nubwo twebwe amajwi yose angana mu cyo gufata ibyemezo, ariko gusesa ishyaka nawe nyine icyemezo yagifasheho. Mu cyababaje cyane rero ni ubuzima n'iryo totezwa n'iryo hoterwa no kutagira uburenganzira, nubwo uburyo afunzwemo nabwo tutabwemera, ariko nibura nafate nk'izindi mfungwa. Ari afungiye mu kato nk'uko basigaye bafite amabwiriza bahawe yo kujya bafata imfungwa za politike kugira ngo zitakomeza kunyanyagiza ibitekerezo byitwa ko ngo ari bibi mu bandi bafungwa, basigaye babashyira ibyo twakwita mu kato ahihariye, bakamushyiramo ibintu byose akeneye muri icyo cyumba, ariko akabaho yihariye. Nawe niko ameze, nibwo buzima bayemo. Ibyo twari bimenyereye, ibyo ntacyo byagatwaye, ariko we ahora muri kasho kandi nta n'ibyaha afite. Bamushyira no muri kasho. Ugasanga aratotezwa. Nk'ubu hashize igihe kirekire yanditse asaba nk'ibyo abandi banyepolitiki basabye kugira ngo abe yataha, ariko birababaje kuba urupapuro rwandika rukamara imyaka 5 rutari rwashobora nibura kugera mu biro bya directeur wa gereza, kuko avuga ko atigeze batigeze arubona. Ariko noneho ku bijyanye nyine n'abanyepolitike haracyarimo nanone ikindi kibazo. Muravuga yuko ari we perezida w'ishyaka kandi arafunze. Ayo makuru yose nyine abagomba kugenda akagerayo, akaba ari nayo mpamvu y'amakuru yatambutse gutya ahura n'izindi menase zimwe twavugaga, itotezwa, gushyirwa mu kasho. Abadukurikira turagira ngo tubibutse yuko muri gereza haba harimo kandi kasho kihariye, akasho na kantu gato cyane ubamo utabasha no kwinyagambura, ukabamo uhagaze bakamenamo n'amazi, ukajyamo n'imbeho, nta n'umwambaro kwifubika ufite, na ahantu ho kubabarizwa muri gereza mo imbere. Hiyongera cyane cyane kuba abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi buriho baba bafungiwe impamvu za politike, bakaba banabashyiriyeho n'ubundi buryo bwihariye nyine bwo kujya babakanda cyane, babashyira ahantu habonyine. Buriya niyo ufunzwe ukaba uri kumwe n'abandi ugerageza kwisanzura no kuganira ukumva uruhutse, ariko bagufungira ahantu ha wenyine ni nk'ibihano bibiri ubuhawe. Ufite igihano wakatiwe n'urukiko, ukagira n'ikindi gihano ukatirwa na gereza. Ni ingamba rero zisigaye zarafatiwe imfungwa za politike bari gufungwa muri iki gihe, nizo ngamba babafatiye n'abakarasira bose n'abayidamange, nibwo ubuzima ubu ngubu barimo, bwo kugira ngo bajye babona uko bafata bya bitekerezo byabo babifungira ahantu hamwe, batazajya bakomeza kubinyanyagiza mu bandi bafungwa bagenzi babo. Kayumba rero reka tugushimire kubwo ikiganiro cyiza uduhaye, ariko ntabwo tubwiye ikintu cyagushimishije muri rwa rugamba wari uri. Mutubwiye icyakubabaje, ariko ntabwo tubwiye icyagushimishije. Nubwo mutabashe kugera ku ntego 100%, mwari mugeze kuri 60% ko batubwiye, ariko hari ikintu kimwe givuze cyaba cyaragushimishije. Murakoze cyane. Ikintu cyashimishije ni uburyo abanyarwanda banyotewe n'impinduka, aho usanga umuntu atitaye ku byo yavutswa ahagaragaza igikurukuri. Ndumva rero twasoreza aha ngaha ikiganiro. Reka tugushimire uburyo watwitabye ukaza kudusobanurira ibyo bari mwashyize ahagaragara, yerekana ko mwasheshe imirimo ya politike. Tunagusaba kuzongera kutugezaho andi makuru mashyashya
muzaba mwamaze kwakira, igihe muzaba mwamaze gutekereza icyo mugomba gukora. Kandi tunabashimira imbaraga zose mwakoresheje kugira ngo byibuze mubashe kwereka abanyarwanda ko impinduka ishoboka nubwo bigoye ariko bishoboka. Turagushimiye cyane. Sawa, murakoze cyane munyamakuru Agnes. Ndabashimiye uretse n'uyu munsi n'igihe cyose twabanye kandi tuzakomeza kubana, kuko kuba PDP Manzi ahagaze nka Nekiri umuvugizi wayo, ariko Kayumba Jean Marie Vianney n'ibitekerezo bye n'umutwe we aracyahari. Bya bitekerezo za nama byo ntabwo bisenyutse, biracyahari. Muriho rero mu gusoza gushimira abanyarwanda b'ingeri zose ndetse n'abanyamahanga badufashije. Ngashimira inshuti za Mushayidi, nibutsa ko ubu duhari nk'inshuti, nubwo uko byari bisanzwe bimeze byari biza kurushaho ko twari kumwe nk'abarwanashyaka, ariko dusigaye nk'inshuti. Mushayidi Deogratias urabizi ko ari inshike ya jenoside yakorewe Abatutsi, yakorewe Abatutsi muri 1994. Niba ngo ntagira epfo na ruguru, niba ngo ntagira shinge na rugero, niko muryango afite. Turashimira rero abanyamahanga, inshuti za Mushayidi zakomeje kumuba hafi, dusaba kandi ko mu gihe nk'iki kigoye, kuko mu bihe twakoreragamo nibura byabaga byoroshye kugira ngo dukore ubuvugizi mu gihe yahuye na za menasi twavugaga. Ubu rero ntabwo byoroshye, ariko tuzakomeza kugerageza. Ariko dusaba ko inshuti za PDP, barabarwanashyaka ba PDP n'ubundi dukomeza kuba inshuti za Mushayidi mu gihe tugitegura yanzira yindi nziza twakoreramo kugira ngo bya bitekerezo byacu, bya bikorwa byiza duteganya twifuriza abanyarwanda bikomeze. Murakoze cyane. Reka rero dushimire abakunzi b'umurabyo mwari mudukurikiye. Mbere yuko tunasoza ikiganiro cyacu, ndi kubashimira cyane mwari mudukurikiye. Reka tubibutse yuko Deo Mushayidi amaze igihe kinini afungiye muri gereza ya Mageragere. Tunabibutse yuko ari uburyo bwo kumusura muri iyi minsi, turamutabariza. Muri iyi minsi ya coronavirus ntawe ubasha kugerayo, ariko hari kode ya gereza ikoreshwa ikoherezwaho amafaranga yamufasha mu kubona isukari ndetse n'utundi tuntu yakenera. Iyo kode rero nta yindi, ni ukwandika akanyenyeri 182 akanyenyeri ugashyiraho 8 ugashyiraho akanyenyeri ugashyiraho 1 ugashyiraho akanyenyeri ugashyiraho kode ya gereza ni 311 300 akanyenyeri ugashyiraho umubare w'amafaranga wamugeneye, hanyuma ugashyiraho urwego ukakanda kuri OK, hagati hazaho rero message uvuga ngo Prison Centrale do Kigali. Ubu ugashyiraho umubare w'ibanga ukemeza ya mafaranga agenda. Iyo telefone ukoresheje ugahita uyikoresha wandika message uvuga ati amazina yawe ukavuga, ukavuga ko wohereje amafaranga aya naya kuri Deo Mushayidi ufungiye muri gereza ya Mageragere. Nubwo buryo bwo kumusura tukaba tumutabarije ku nshuti ze, nubwo ishyaka yashinze risheshe imirimo ya politike yakoreraga ku isi yose, ariko abamukunda inshuti za hafi mwese mumufashe mumube hafi. Katubashimire rero, dushimire cyane nyine Kayumba Jean Marie Vianney wari umuvugizi w'iri shyaka ryasheshwe akaba na vice president waryo. Tumushimire ikiganiro cyiza tugejejeho. Tubashimire mwebwe mwese mwibuke kudukora like, mudukorere share, mudukore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze bigere kuri benshi. Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe mwese, turabashimiye. Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé? Et tu pleures comme ça, il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ivyo bibazo, bigute shumutwe, bizajemuka, dubeturimana. Imana yonyine niyo nkuru shenge iye dohengofo zo kurwanya umwanzi. Imana yonyine niyo nkuru shenge iye dohengofo zo kurwanya umwanzi. Ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka
nube turi Imana ibyo bibazo bigutesha umutwe bizakemuka nube turi Imana ngahihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye ngahihanagure amarira yawe utagira usenge iyakuremye. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer, un jour ça ira. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant, il est là toujours pour nous consoler. Ne t'inquiète pas, Dieu le Tout-Puissant, il est là toujours pour nous consoler. Qu'est-ce qui s'est passé et tu pleures comme ça? Il ne faut pas pleurer,